kurikira umenye imiterere y'ibyiciro bishyashya bivuguruye. Iyo ni Gorilla Hashif TV ikugezaho aya makuru yose. Aka ka video gakurikire kakwereke imiterere y'ibyiciro uburyo buvunaguye. Icyiciro cya A, icyiciro cya B, icyiciro cya C, icyiciro cya D, icyiciro cya E. Jurira washyizwe mu cyiciro gikuru cyangwa cyo hasi ubona udakwiriye. Icyiciro nicyo kiranga intero uriho mu bigendanye n'imibereho. Niho Leta ihereho icyiciro inkunga nicyo Leta iheraho kurikira ikora igenamigambi rigendanye n'imibereho myiza y'abaturage. Ba mu cyiciro ukwiriye, ba mu cyiciro ikwiriye nibyo bizagufasha kuzamuka mu ntera y'imibereho. Gorilla Hashif TV, Gorilla Hashif TV. Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu niyo yashyizeho gahunda y'ibyiciro kugira ngo ibashe gutera inkunga abari mu cyiciro kigaragaza imibereho mibi. Harimo muri ibyiciro bivuguruye, harimo icyiciro cya D n'icyiciro cya E. Ibyo ni byo byiciro bisa nk'aho ari ibyiciro birimo abantu bari mu mibereho mibi. Icyiciro cya C n'icyiciro cya D, abo bantu bazajya basinyanya imihigo na Leta n'urwego rw'umurenge. Nyuma y'iyo mihigo, mu gihe cy'imyaka ibiri, bagomba kuba bavuye muri icyo cyiciro. Leta izajya ibaha ibikenewe byose bishoboka byabavana muri icyo cyiciro. Nyuma yaho, nyuma y'imyaka ibiri, hamaze gukorwa igenzura, hanyuma babashe kuva muri icyo cyiciro bari barimo cya B cya C. Ubwo uzaba ari muri C azajya muri B, uzaba uri muri D azajya muri C, cyangwa se uri muri D ajye muri B. Leta ifite ingamba nziza cyane mu kuzamura imibereho y'abaturarwanda bose. Byibuze buri wese akagera ku cyiciro cya B. Murakoze kurikira Gorilla Hashif TV, hehe n'ubukene. Murakoze cyane. Kora like and share.